hano nta cyatuma umuntu atanezerwa, kuko hano turi mu materaniro y'abana b'Imana. Amateraniro yera. Amateraniro yera rero ni amateraniro aba yuzuyemo ibyiringiro. Niyo mpamvu abantu bishimye, nuko haba hari ibyiringiro. Kandi ibyo byiringiro nta handi bishingiye, ni kuri iryo zina. Haleluya, amen. Iryo zina ndarikunda. Umuririmbyi ati iryo zina ndarikunda, kandi nzajya mu ijuru ku bwaryo. Ntabwo tuzajya mu ijuru ku bwacu cyangwa ku bw'imirimo myiza yacu. Tuzajya mu ijuru ku bw'iryo zina. Rero iyo duhuriye aha ngaha ku bw'iryo zina, kera nigeze kuganira n'abantu bari bafite itorero hano kuri ya Masi, nzi niba bagihari, bari bafite imyizerere imwe gutya, ariko mu magambo twavuganye numvisemo akantu kamwe. Bavuga bati twebwe duterana tugaragiye umwami Yesu. Navuga nakaniko, twari tukiri muri sepe. Navuga nakaniko, buriya kwicara cyangwa guterana mugaragiye umwami Yesu ni ikintu cyiza cyane, ikintu cyiza cyane. Rero ni ukutamenya wa mugani wa Gregoire. Gregoire aravuga ati umuntu akoresheje ubukwe, wenda hari invitation za dîner, aguhaye invitation urayifite, yanditseho ngo niyo kwerekana nyine ukinjira, kubera ko iriho izina rya Dieudonné. Rero iyo invitation irakwinjiza muri Serena. Ugende wicare bakwakire neza nta wasiwasi, kubw'iyo invitation tu ya Dieudonné. Ntanswe noneho invitation iriho umukono w'umuntu witwa Jesus Christ, Yesu Kristo, mu ijuru. Urumva ninde wagutangira kwevuza? Mu materaniro rero duteranye dutya kandi tugaragiye umwami Yesu. Murumva kugaragira? Kugaragira no ngo niwe uri muri centre. Centre y'amateraniro ni Yesu. None twebwe turaho gusa turagaragiye. Dutegereje gusa kumva ijambo ry'umwami. Umwami aravuga iki? Biragenda bita. Ntabwo twebwe tuzi, twe turaho gusa dutegereje kumva ijambo ry'umwami. Urumva umunezero ariko hari umuntu wakwikanga ngo yeba ubu Perezida wa Repubulika ari hano. Perezida wa Repubulika ari hano kwiye. Wewe ubwira yuko hano hanze nta bajepi baba. Aho bose niba baraga. None wowe uri kumwe na Perezida kwe wumva wagira bwoba ki, wakwikanga iki? None tekereza rero umwami w'abantu ari hano, ubizi neza ngo arahangaha. Wapi kabisa, nta cyatuma utanezerwa, nta mpamvu. Uyu rero washoboye byose. Ushobora kuza wari umeze nabi nkanjye, ubu ngubu naryamye nditabani, ariko kubera ubuntu bw'Imana ndabyuka. Avuga nti rero kuko nkihumeka nanjye nzahimbaza Uwiteka, nzamwamamaza, nzamuvuga. Niyo mpamvu ndahangaha. Nawe rero nezerwa. Ariko ntabwo ari zo gutoza. Ugomba kubanza kubyuka. Ubu ndi hehe? Ndi mu biki? Uyu ni umwanya wo kwakirana. Ikaje. Ubu rero tugiye kwakira abashyitsi bakigera aha ngaha aribwo bwa mbere. Niba aribwo bwa mbere ugeze aha ngaha, urahaguruka utwibwire, tukwakire mu izina rya Yesu. Ubundi twese nitumara kumva ko turi abasangwa, turasangira ijambo. Hano murabizi ntabwo havuga umuntu umwe. Hano havuga umuntu wese wumva ko hari ikintu Imana yamushyize ku mutima. Niba ari ntacyo uceceke, ntuvuge ibyawe. Ariko niba wumva ko hari ikintu Imana yagushyize ku mutima, nawe ntuve hano utakivuze. Turabaza twakirane kugira ngo buri wese yumvemo ikaze, hanyuma
dutangire gahunda yacu neza n'aya materaniro. None nta bashyitsi benshi bari aha ngaha uretse mushiki wacu wenda n'uyu mwene data. Karibu mutwibwire amazina gusa aho muturutse, noneho tubakire ubundi dukomeze gahunda. Tukambere mushiki wacu. Amina. Yitwa Serafine Mukarurangwa, aturutse Kicukiro. Karimu isashimwe. Rwagasore Remi ari hano muri Kigali. Abandi bose ndabona nta mushyitsi urimo, sibyo? Hari umushyitsi urimo ntari kubona. Karibu mwene data, karibu. Mwaramutse neza. Nitwa Kamanzi Emmanuel. Nsanzwe nteranira hano mu Mugezi. Yego. Ariko nubwo mbere nje guterana hano ku cyumweru. Yego. Nkaba maze nk'ukwezi nagisengera ahantu nasengeraga. Ubundi nkaba mbarizwa hano. Nuko hari igihe nyine ku cyumweru mba nagiye mu kazi. Yego. Ariko ubu nagize amahirwe yo kuza gutera. Amina. Urakoze cyane. Manuel nde? Kamanzi Emmanuel. Kamanzi Emmanuel rero ntabwo ari umushyitsi, ahubwo nuko aribwo bwa mbere ataranye natwe ku cyumweru, ariko mu mibwizi ho yabonekaga, niyo mpamvu nanjye nabonaga isura nyizi. Ubu rero tumaze kwakirana, nta mushyitsi ukiri aha, nta n'umwe ukiri aha ngaha. Theonesti ntitumwakira mu bashyitsi, ni umusangwa ariko wa kera. Mwazamani rero uriya hari ahantu yagiye nyine mu giturage, niho hari umuryango we, ariko Imana ishimwe ko turi kumwe aha ngaha. We turaza kumuha umwanya arisanzura tubwire neza ubuhamya burebure. Ikaze rero kuri buri wese. Ubu dutangiye amateraniro yacu y'uyu munsi. Nk'uko rero tubigenza, ndahera kuri jyewe. Kandi ku mutima niko ngiye kubasangiza, hanyuma namwe mbaho umwanya, namwe muvuge ikintu mwumva gihata umutima wanyu. Ijambo numva rihata umutima wanjye, maze iminsi nk'ibiri numva ari ryo rimpata. Sinzi umuntu twaganiraga nawe yandiye abantu, ntugire ikibazo wowe kabisa, nta wasiwasi, ibibazo bishobora kuvuka, ariko kandi igisubizo kirahari. Igituma igisubizo gihari ni iki? Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorino. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorino, igice cya 15 umurongo wa 10. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorino, igice cya 15 umurongo wa 10. Ahangaha nk'uko mubibona nyine hari abantu mumenyereye mutari kubona ahangaha. Hari umudiyakoni wacu Rehema, hari Pastor Venusti, hari Gustave, hari Valensi, Venusti. Abo bose bagiye Rurindo, itorero ryacu rigira Rurindo, niho bagiye uyu munsi. Hari n'abandi rero batari buboneke kubw'impamvu zitandukanye, ariko kandi nta Imana ishimwe kuba hari. Kandi turabasabira nabo kugira ngo ho bari ubuntu bw'Imana bubabashishe kugira icyo bunguka, nabo bakire. Nkuko natwe turi aha ngaha tugaragiye umwami Yesu, nabo birashoboka ko aho bari nabo bagaragiye umwami Yesu, kubera yuko abera hose icyarimwe. Abera hose icyarimwe. Ntabwo ari twe gusa ubu ngubu tugiye guhabwa umugisha, hari n'abandi bateranye n'iryo zina uyu munsi. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorino, igice cya 15 ku murongo wa 10. Aragira hati: ariko ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye mba uko ndi, kandi ubuntu bwayo nahawe ntibwabaye ubw'ubusa, ahubwo nakoze imirimo myinshi irutiye bose, nyamara si jye, ahubwo n'ubuntu bw'Imana buri kumwe nanjye. Haleluya.
iri jambo rimaze iminsi rimata Abakorinto ba mbere, urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorinto igice cya 15 umurongo wa 10. Iri ni ryo jambo jyewe riri ku mutima wanjye muri iyi minsi. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorinto igice cya 15 umurongo wa 10 agira hati: ariko ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye mba ukundi, kandi ubuntu bwayo nahawe ntibwabaye ubw'ubusa, ahubwo nakoze imirimo myinshi irutiye bose, nyamara sige ahubwo ni ubuntu bw'Imana buri kumwe nanjye. Rero ndababwiza ukuri, hari igihe umuntu asa n'uri mu rungabangabo, ndavuga mu mutima we, mu bitekerezo bye, mbese mu buzima bwe bwa gikristo, noneho agasa nkaho ari kwibaza yose muri iki ni burya ni bibi, ariko kandi ntacyo bitwaye muri ubyo kintu. Hari igihe undi mutima uza ngo ntacyo bitwaye, none se ko atabimenya naho wamubeshyamo gakeya kubw'inyungu yawe. Urabona nawe ufite ikibazo, ntabwo ushobora kugira ntabwo ushobora gusa kwicara aho ngaho nkaho udafite ubwenge. Nubwo urabona hari ukuntu wabigenza kugira ngo bigende ukuntu kugira ngo ntawe udahura n'ubwo ako kantu kagera kuri buri muntu. Rero yewe maze iminsi ibiri nibaza, ubundi iki cyanditswe duhora dusoma n'ubundi, ariko hari igihe ikintu kikuzamo ukumva kizanye ubundi buremere, ukumva ugize n'irindi hishurirwa, ukumva ukiryohewe ukundi kuntu. Ngo ariko jyewe ndi uwo ndiwe kubw'ubuntu bw'Imana. Urabizi twese uko turi aha ngaha, nta muntu n'umwe wigeze ahitamo kuba icyo ari cyo none, sibyo? Nta wahisemo icyo ari cyo none, ahubwo Imana yakugiriye ubuntu, uyu munsi uba uwuriwe. Kuko njyewe rwose hari igihe njya ndeba ngashimira Imana. Hari abantu twiganye ubu ngubu n'abantu bakomeye cyane, abantu bakomeye. Rero njyewe bandeba umuntu yarasaze cyangwa byagenze bite? Uyu muntu nibite ko tumuzi umurava w'ukuntu yakoraga n'iki, ukuntu yari ashoboye akazi, ariko none ibintu yagiyemo by'abasazi, ibintu ni iki kweli? Mbere byabanje gusa naho binkora ku mutima cyangwa se bimuhungabanyamo gakeya. Bari gusemana ukungubu igihe nose bayiciro ry'imigani kweri narasaze, cyangwa ibintu ndimo ntabwo ari wowe kweri ni jyewe. Rwana nabyo, ariko wa mugani Yeremiya niwe yavuze ngo iyo nshatse guceceka, kuko iyo mbumbuye umuntu ndakubitwa, ntapfa kuvuga gusa mu izina ry'Uwiteka bakaba barankubise, bakabanje kujya mu nzu z'imbohe. Imana uzi ko Yeremiya yageze ahantu avuga ngo Mana waranshutse nemera gushuka. Umuhanuzi Yeremiya, Mana waranshutse nemera gushukwa. Kubera iki? Kubera ko iteka iyo yavugaga iby'Imana imubwiye kuvuga, yabaga ahuye n'akaga, bamumereraga nabi. Ariko nanone ngo yatekereza guceceka, wavuze ati wapi ntabwo ndi buvuge, genda zira ikikwere. Uko gusa gutekereza kutagira icyo avuga, wakumva barasa n'abamucaniriye umuriro mu magufa, bakumva arenda guturika, arenda gushya, noneho agaturika akavuga, yavuga bakajugunya hariya mu nzu y'imbohe. Ati nta kundi. Noneho abwira Uwiteka ati rero igituma unesha ni uko undusha imbaraga. Mbashaka kuba nakwifata, ariko kandi ukandusha imbaraga. Rero somye iri jambo numvise nguwe neza kabisa. Uzi ko tutariho ku bwacu, uzi ko turiho kubw'ubuntu bw'Imana. Uzi ko ubu ngubu hari bamwe muri ba bandi
basuzuguraga bamwe bibazaga batari ko si umuntu yazagenze yite n'iki uzi yuko ubu ngubu banyibazaho ko batari ku umuntu rero kuko hari ikintu nababwiraga kimwe byatumaga basa naho nabo bagize akabazo habaze ntari ku bundi mwebwe mundenze gutya kwe mubona narasaze none se niba namwe muri bazima kuki mudashobora kugira amatsiko yo kumenya ibyo namenye birenze ibyo muzi kuko mwebwe ntacyo muzi igihe ntazi kuko twigiye hamwe murabizi ibyo muzi nanjye ndabizi mwese ntitwasangiye inzoga ntitwasangiye itabi ntitwabanye mu byaha ntimubizi ukuntu twabanye ati turabizi none se ubwo mwumva mundusha iki uretse wenda amafaranga munkangisha none ni iki kindi mwumva mundusha atari ko wamugana abandi rero muzi ubwenge namwe mwavuga mutari ko kuki tutashaka natwe ngo tumenye ikintu cyatumye atuvamo akajya mu bindi ibyo bindi yagiyemo ni iki wa mugani wa Dawudi niwe avuga ati nimusogongere mwumve uburyo umwami wacu agira neza haleluya musogongere mwumve uburyo umwami wacu agira neza uyu munsi rero ndaryoshye uyu munsi ndanezerewe igitumye nezerwa si ikindi ni ukubera yuko ubuntu bw'Imana bumpagije kubw'ubuntu bw'Imana cyagihe umwanzi ashaka kunyumvisha ko hari ukundi nabigenza ndavuga nti no kugira ngo mere gutya ntabwo ari iki nta ruhare nabigizemo ahubwo ni ubuntu bw'Imana butumye mba ukundi icyo gihe rero ndanyurwa umuntu amaze kumenya ko ukuntu ari uko nguko nyine kubw'ubuntu bw'Imana nta yandi mayeri ukoresha nta bundi bucakura nta bundi handi trick urabona ukuntu abantu batrika nyine kugira ngo ibintu urabitunganya se kuko ari we wibeshejeho ubundi ibyo urimo ibyo ngibyo ni iki wakoze kugira ngo ube uri ukomeze uko nguko iyo yakoze biriya kubera icyo itakora n'ibi ngibi kuki itakora n'ibi ngibi iyo ngiyo yabikoze kuki itakora n'ibi ngibi rero ibi ngibi kubimenya bituma utifata uko utari kandi ukanyurwa n'ukuri kuko abanyarwanda rero bafite imigani baca ngo kanira umugisha wundi kanyemuye tekereza pe kuko icyo umuntu w'isi umuntu gusa buntu abasha kumenya icyo kintu akamenya ubwenge akamenya ko umuntu agira umugisha we kandi uwo mugisha uturuka he kuwiteka akamenya ati mfite umugisha wanjye nawe ufite uwawe kwikanira uwawe rero ni ikibazo buriya abantu niba navuga ngo abantu b'Imana ariko ari abantu b'Imana bagombye kuba bazi bumva n'iki kintu kubera iki umuntu yifuza kuba nk'akana ariko wenda ibyo byaba binoroshye kuba nk'akana hari ukuntu byakumvikanamo ariko kuki wakwifuza kwicara mu intebe Gregoire yicayemo hano batakoze Gregoire bakubera iki kuki Gregoire gusa nanjye ndashaka kwicara hariya yicaye ni ukutamenye ko kubaho kwacu turiho kubw'ubuntu bw'Imana wowe ndashaka kuba icyamamare nanjye evangeliste international muri Congo niho twagiraga amadiplomate muri ukabadiplomate kaba ufite sakoshi diplomate noneho ugakubitaho akantu ka autocola autocola yanditseho evangeliste international nukagenda nuko nyine batatwemereraga kwambara amakaruvati ntabwo wambaraga karavati twambaraga amabakosi noneho ugakubitamo abakosi yawe na diplomate yanditseho evangeliste international
nubwo wabonye kuri televiziyo cyangwa se wumvise ibya bonke cyangwa iby'undi muvugabutumwa w'icyamamare bate dijegisi barakumva ko nawe kabisa ugomba kuba ariko murumva iryo shyaka nawe urashaka kuba uko kuntu rero ushaka kuba ni ikimenyetso simusiga yuko n'ubundi utiyizi nta n'ubwo uzi Imana kuko uramutse umenya Imana ntabwo wakwifata uko utari ntibishoboka uramutse umenya Imana ntiwakwifata uko utari kuko Imana niwe mugenga wa byose niwe ubeshejeho ibintu byose niba turiho kubwe niba kandi dupfa nanone dupfa kubwe niyo mpamvu hano hantu hatumye ntekereza byinshi kabisa ndavuga ni Pawulo hano hantu yari yatekereje byinshi bati nduwo ndiwe kubw'ubuntu bw'Imana kandi umaze kumenya ko uriho kubw'ubuntu bw'Imana uranyura kandi ukabaho mu byiringiro kubera iki kuko uravuga uti iyi yangize gutya iyi ngejeje ahangaha ejo ushobora kugeza n'ahandi none ukabaho utuje ukabaho unyuzwe ukabaho wumva nyine nta bimwe bita wasiwasi urumva wasiwasi nta mpungenge ukabuhu hari umugabo twavuganaga kare kuri telefone tuvuye kuri radiyo ambaza ati nose kubera iki cya kiganiro cyajya ni mugabo kitaciye ubwo hari hageze nka saa 2:30 arantelefone ati kubera iki ati kubera iki kitageze ntambaza se ndabizi kwafite icyo nanjye nkabafite icyanjye ngo urumva ari amahoro nibite wata ngo hariya ngo agomba kuba harimo ikibazo tu ngo kubera icyo atavuze ngo buriya ngo urumva ari amahoro nta kibazo kirimo oya ngo buriya ngo hari abo yubikira imbehe ngo bashobora kuba abana ariko si ubwo bwoba wowe ufite n'ubwiza izo mpungenge ufite n'iziki ko no mu Kinyarwanda baca umugani bavuga ngo uhagarariwe n'ingwe aravoma ubwo kweri waba ufite Imana nzima Imana rurema none ugatangira kwibaza ngo yeba uriho ku bwawe se niko ufite Imana rurema none utangiye kwibaza ngo yebaba asa kubera ko narinze rero ko ari umuntu utemera Bibiliya none ndamubwira ntumva rero ahangaha niho rero Bibiliya ibera igitabo cy'ingenzi buriya Bibiliya twebwe twiringira ijambo ry'Imana binyuze muri Bibiliya nta mpungenge tugira kubera iki kuko Bibiliya iravuga ngo bazagutera banyuze mu nzira imwe ariko baguhunge banyuze mu nzira ndwi iyo ni Bibiliya none umva rero ikindi kintu Bibiliya buriya ivuga ko intwaro zose bazacura kubera wowe ngo nta mumaro zizagira toute arme forgée contre toi sera sans effet uko niko Bibiliya ivuga urumva rero uzi ibyo ngibyo uraryama ugasinzira wa mugani wa Dawudi ati zaryama niziguye kubera ko mfite umurinzi ndi mu bwishingizi rero ni ukuri mureke tujye dushima Imana kandi dushimira Imana uko turi kose wumva unyuzwe ni ukuri kubera yuko hariho abantu ndavuze ukuri sinabaha ingero cyane zisobanutse neza kugira ngo bitazagiraho bisitaza ariko ndakubwiza ukuri yuko hariho abantu bashobora kuba baragusuzuguraga ejo ariko none bakaba bifuza ubuzima ubayemo kandi twebwe tuvuga dutya ntabwo tuvuga ibintu ubutunzi bwacu burabuzi ubutunzi bwacu burabuzi uzi iyo bagutelefoniye bakubaza bakugisha inama
bagutura ibibazo byabo bakumvisha ukuntu ibintu byabacanze byananiranye nawe ugatangira kubaha ibyiringiro turuka kuwiteka nyamara bakwitaga umusazi babonaga ko uri umuntu udafite icyo uzigezaho uri umuntu uri aho gusa utera waraza ariko bamaze kubona ko ibi bintu ati ibi bintu nyamara ibi bintu ubu barabyumva niyo mpamvu rero nshimira Imana vuga ndi uwo ndiwe kubw'ubuntu bw'Imana nk'uko Pawulo yabivuze muri uru rwandiko twasomye urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorino igice cya 15 umurongo wa 10 rero wari ukiri umwanya wo kwakirana twari tukiri umwanya wo kwakirana nubwo nagerageje kubasangiza ibyo numva bindimo kugira ngo nguhe umwanya nawe uze kutubwire nawe ibyo wumva biguhata reka twakire abaje nyuma niba hari umushyitsi uje nyuma akaba aribwo bwa mbere yinjiye ahangaha reka nawe tumwakire bityo ave mu bintu byo kwiyumvamo ubushyitsi noneho tuze gusangira ibyo mu mwuka turi mu mwuka umwe nyine n'ubundi kari umwene data Sashimye. Amina. Nitwa Janvier. Muri Gikondo. Yego. Ubwo bwa mbere naringize ahangaha. Janvier utuye Igikondo. Ubundi usengera Janvier. Niba atari ibanga. Sengera muri Victory Church Gikondo. Usengera muri Victory Church Igikondo. Okay. Janvier asengera muri Victory Church Igikondo. Ya. Rero harundi utuye Kimisagara. Yego. Abanteranira muri Restoration Church. Abandi umukunzi w'ubutumwa bwiza. Nejejwe no kubana nawe. Bari gumugisha. Ya. Amina. Bisengimana Jean Claude. Tuye Gikondo. Umuriro wa Pentecote mu Rwanda. Amina. Yego. Bene data ni ukuri turabanezerewe gusa kwakirana kandi ni ukuri turanezerewe mu mwami niyo mpamvu ngira ngo mpe uburenganzira mugiye gusubiza mikoro ku muyobozi wa gahunda igihe nikigera akabona ko bikwiye aransubiza ijambo ariko kandi twese nta n'umwe uri ahangaha uhejwe muransangiza namwe yewe mbabwiye ibyanjye namwe murambwira ibyanjye kugira ngo nanjye mva ahangaha ngize akantu nunguka kari umuyobozi wa gahunda. Ewe Imana ishimwe cyane. Hari ibintu bibiri by'ukunda kuvuga hano ngo dore kwizera kwiheshwa no kumva kumva kukazana no ijambo rya Kristo. Ijambo rya Kristo iryo riza n'ibyo bintu icyo mbivugiye ni iki rero kumva aya matwi Imana yaduhaye afite umumaro wo kugira ngo twumve ibyishimo by'Imana kwizera kugira ngo kubashe kugera muri twe Imana ishimwe cyane ntabwo dutinda reka dufatanye indirimbo imwe tuyiririmbe ariko Mana yanjye ngewe abantu bo ku muriro wa Pentecote kuba baje hano birantangaje cyane hariya muzengerana hamaze imyaka 8 ngewe simbizi niba muzageraho niba bakumerere nabi iyo ako kagozi karavuyeho
wowe wajyaga ahandi bakagutera si ibyacu bimenyesha ubwo muzirengera nyine ariko Imana ishimwe cyane umwanya muto nicyo kibazo kandi rwose nzikunda ibintu biri kuza mu bantu ariko urabasirikare benshi umwami wacu Yesu Kristo umuyobozi kiongozi abasirikare iyo bari bashaka kose abasirikare baraba kuvuga ngo kwa kundi cyane twebwe mu cyacu vuga ngo cyabasirikare ni maraso haleluya Haleluya. Amen. Umwami wacu Yesu niwe muyobozi. Sawa. Hanyuma turanezerewe cyane. Kandi dukunda kunezerwa. Ngiye kuva namenye ubutumwa bwiza bubohora bugatanga amahoro. Narabohoka nta mpamvu ngengi. Narashikabise ibyo n'ibibazo biraza ndabizi ariko ngewe shitani narayigenda utera ibibazo wowe ariko ntabwo ari wowe ubikiza kumbwira biraza bijya biza nyine ariko ntabwo bikiza ubikiza ahari kandi niwe muyobozi wanjye noneho rero uramenya aya matwi Imana yaguhaye tuzayicuza bose Maturisi ibitekerezo byinshi cyane ariko hari ibintu twifotorwa n'umwuka w'Imana ayoborwa n'umwuka w'Imana tukureba nka biriya bintu umugabo akunda kuvuga biriya bintu bifite ikintu birema mu bantu kandi batari bamenye aho kiri kubajyana bakumva ngo ni umuco ngo ni ibintu by'igihugu n'ibyo ariko bifite aho biri kujyana biza ari uko wabiteze amatwi byanyuze hano nibi bya Yesu biza ari uko wabiteze amatwi uramenye rero aya matwi uhawe ufite ukabyaza Imana izabikora reka rero hari ibifata utegure kutugezaho ariko hagati aho ngaho nurangiza uramara akanya yansabye kuvuga reka tumuha akanya avuge narangiza aho icyo tonesi nyuma ya tonesi ubwo wenda hari ibindi umwuka arabakoze yahinduye hari undi wenda uraba witeguye ariko na pasiteri mwihangarike byo kumva buri muntu uvuze kuriya hari impamvu akantu afite hariya akatugezaho kadufasha muri bugarezi hariho Ifashimwe ngiye kubasubiza mu izina rya Yesu yenda kubo twari dusanganywe twakunda gusangira ijambo ry'Imana ku mugizi ariko nanjye n'ubwa mbere ngiye kuvuga ijambo ry'Imana ku cyumweru enye ubwo ari imbaraga za Pentecote ngira usome mu Bagalatiya igice cyaho cya 4 duhere ku murongo wa 4 bahageze usome maze igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngacungure abatwarwa nayo biduheshe guhinduka abana b'Imana kandi kuko muri abana bayo nicyo cyatumye Imana yohereza umwuka w'umwana wayo mu mitima yacu avuga ati Aba Data nicyo gituma utakiri imbata ahubwo uri umwana kandi rero ubwo uri umwana uri n'umuragwa ubiheshejwe n'Imana
dusome no mu Efeso, Abefeso ibice 4. Duhere ku murongo wa 4. Hariho umubiri umwe n'umwuka umwe, nk'uko mwahamagariwe icyiringiro kimwe cyo guhamagarwa kwanyu. Hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe. Hariho Imana imwe ariyo Data wa twese, udusumba twese, uri hagati yacu twese, kandi uturimo twese. Imana yacu tugirire neza. Nanjye nongeye kwishimira uyu munsi kugira ngo duhamye umwami Yesu nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Nanjye nk'uko bagenzi banjye bambanjirije bagiye babivuga, bagiye dukurira ahantu hatagenda hadusobanurira ijambo ry'Imana neza uko bikwiriye, ariko ndashimira, niba nabyita itorero cyangwa se nomenclature nakoresha sinzi yari ariko hano hantu yewe ndahamya yuko hari ibyanditswe bimwe cyangwa se ibyo nzi hafi ya byose ariho nabimenyeye. Ubundi aho narindi nkaba navuga yuko yenda bwari ubutumwa, yenda navuga buriho nk'agakingirizo, ariko icyo nshimira hano ni uko ari ubutumwa navuga yuko nta gakingirizo kari, ahubwo bakuraho igihugu cyose bakavuga uko Imana yacu tugirire neza. Yenda mumbabarire gukoresha rino jambo, ubundi umwaduko wa sida hari ukuntu nk'abarimu batwigishaga uburyo tugomba kwirinda, bajyaga bavuga ngo niba byakunaniye kwifata ushaka agakingirizo, ukora imibonano ufite agakingirizo kugira ngo utandure. Noneho mu banyeshuri twiganaga bari barazanye filime yo kuvuga ngo nyama kwa nyama, bivuga ngo live, kubikora ari live. Ariko ndashimira Imana ko ubutumwa buvugwa aha, yenda niba nakoresha iyo terime, niba yenda ni live, nta kintu cy'igikingirizo cyo gushyira. Haleluya. Rero kuri iki cyanditswe nta kwikangana. Aha rero ndashimira Imana yuko namenye rino jambo. Kino cyanditswe si ubwa mbere yenda ngisobanura ku bantu, hari naho duherutse kugira urindo bijyanye na Gadi, nabwo numvise iryo jambo rinjemo ry'igihe gikwiriye, nabwo ku bakirisitu nari basangijeho numva rinjemo, kandi n'uyu munsi numvise nabwo rinjemo, kubera yuko uko natekerezaga uburyo ndi umwana w'Imana numvaga yenda ari umuryango naba naravutsemo wabimpesha, cyangwa se tayo ufite, cyangwa se amashuri ufite. Ariko aho mariye kumenya ijambo nyakuri, nasanze koko hari ibyiza tumaze kugeraho ubwo guhinduka abana b'Imana tukabisobanukirwa. Igihe gikwiriye rero cyarasohoye, duhinduka abana b'Imana tutabiheshejwe n'imiryango tuvuka. Haleluya. Niba hari igihe gikwiriye, nuko hari ibindi bihe byabanje bitari bikwiriye. Igihe cyarageze, Imana ishyira umuntu muri Edeni, abana nayo nta kibazo, ariko nk'uko Satani yirukanywe mu ijuru, yaraje aravuga ati umuntu ari kwibera ibyo ari byo byose nawe agezweho, reka reba uburyo namugusha mu mutego, nawe amere yangare nk'uko meze, ab'inzererezi. Rero uko tusoma muri Bibiliya tubona yuko umuntu yari ameze neza kandi yari abanye n'Imana neza, ariko kubera ko Satani ni umunyabinyoma, Satani ni se w'ikinyoma, niko bajya bavuga, ni se w'ubugome, ni se w'ishyari, kuko hari abajya bavuga ngo nitura tugabane n'iwanga bimeneke. Hari umuntu umwe ugeze kuduha igipara, duha inkuru y'abagabo babiri cyangwa se y'abajura babiri ngo bagiye kwiba ngo batobora inzu, noneho umwe ashyiramo akaboko, umwe ashyizemo akaboko baragatema, ariko ngo ntiyabwira mugenzi we ko bagatemye, ahubwo abwira wa mujura mugenzi we ngo shyiramo, ngo nari mbikozeho, ariko ngo noneho kuko uri muremure ngo urahita ubita. Abishyizemo nawe baragatema. Satani rero ni umugome we, ntanareba ngo umufitiye inyungu runaka, ahubwo Satani we icyo yari kibigendereye ko ari kugira ngo agushe umuntu mu cyaha, cyangwa se umuntu yigomeke ku Mana, bigenda uko nyine byagiye bigenda. Rero
umuntu ubundi agira ibintu bibiri, hari igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa. Nitujya kubisoma nko mu mubwiriza 3:1 twabibona, sibyo yuko hari igihe tujya tuvuga ngo umuntu azapfa ukamurakarira, ariko nyamara ibintu aba akubwiye nibyo, wabyemera wabirakarira, ibyo ari byo byose niko bimeze, niko Imana yabigennye. Ariko n'isi nayo ifite umugambi nk'uko Imana yayiremye, nayo ifite umugambi wayo. Muri uwo mugambi wayo rero hari igihe gikwiriye. Icyo gihe gikwiriye nk'uko twabibonye cyari igihe cyabanjirijwe n'ibindi bihe bitari bikwiriye. Hari ibihe by'amasezerano, hari ibihe abantu bagiye kwimika ibigirwamana. Umuntu yabona nk'umusozi muremure akawikubita imbere akavuga ati aha harimo Imana. Abantu bimura Imana bazana ibigirwamana. Ariko noneho ngo igihe gikwiriye gisohoye, ngo uwavutse atwarwa n'amategeko aza gucungurwa abatwarwa nayo, aza gucungura abatwarwaga nayo, biduhesha guhinduka abana b'Imana. Iki rero ni igitondo cyo kugira ngo twongere dusereburetinge yuko turi abana b'Imana, tutabiheshejwe n'imiryango tuvukamo cyangwa ibihugu twakomotsemo cyangwa nasiyonali. Turi abana b'Imana. Hari abantu bajya babijyaho n'impaka ko hari umusilamu mugenzi wanjye tuvukana mu miryango mu bintu bya hafi, tujya tuburana akambwira ngo ni umuntu w'Imana, nkavuga nti kabisa sinakurenganira umuntu w'Imana rwose, ibyo byo sinabikugishaho impaka. Namwe niba hari n'ababagisha impaka rwose ntimukabahakanire, kuko abantu b'Imana n'abana b'Imana biratandukanye, kuko n'umwami agira igihugu ategeka akagira abantu be. Ariko ni ukuvuga ngo mu bantu abategeka haba hari abantu, ariko hari n'abana be bwite. Ariko ndashimira Imana ko ntakiri mu bantu b'Imana. Haleluya. Nanjye nari ndi mu bantu b'Imana ntari nasobanukirwa, ariko ubu ndashimira Imana ko nahawe titire cyangwa ngahabwa kuba umwana w'Imana nyakugirire neza, kuko inzira twarayimenye. Abaroma 3:17 niho bavuga ngo inzira y'amahoro ntibarakayimenya, ariko ndashimira Imana yuko twe twayimenye. Rero hariho kwizera kumwe, dufite Imana imwe. Sigaye nkunda gukurikira ibiganiro kuri Hot FM cyane, kubera ko n'ubundi nibyo byambohoye binatuma nza hano. Ariko mu kuba naraje hano si uko ntasengaga cyangwa si uko ntari narabaye mu madini cyane, nk'uko wenda tujya tubisangira n'abantu hano tukaganira tugatanga ubuhamya. Ariko umuryango uvanga, tukagenda tukajya mu misa, ariko twagenda yenda ari nka Pasika cyangwa se ari ku munsi wa Krisimasi. Muzehe wanjye yari umuntu w'umucamanza kera, yakoraga mu rukiko rw'ikirenga kera rukiba hari i Nyabisindi Nyanza. Ariko tukagenda nko mu cyaro agakoresha umunsi mukuru, ariko bakaturasaga, cyangwa akazana data wacu wundi uba mu cyaro ahantu bita za Gikongoro, ahantu bita mu Bufundu, akaza akaturasaga. Kandi nyamara yenda mu Krisimasi twagiye mu misa tugahazwa, kandi yarize. Nkavuga ngo nta nubwo ari n'injiji, nkabona ni umuntu umbwira ko yize Burundi muri universite, yari akomeye yenda muri icyo gihe, kubera ko yari uwo bita umuhesha w'inkiko mu rukiko rw'ikirenga kera nko muri za 77. Icyo gihe urukiko rw'ikirenga rwabaga i Nyanza, hariya mu majyepfo ya Nyanza, ari i Nyanza. Ariko noneho tukavuga rozari y'umukecuru tugasenga, ariko twarangiza tukajya muri ibyo ngibyo. Ariko jyewe yenda numvaga ariko bigomba kumera, kubera ko jyewe nari umwana. Ariko no kuvuga ngo babandwaga mbireba, nk'uko yenda kuri radiyo bavugaga ngo umuco nyarwanda, jyewe narabibonye n'amaso yanjye nubwo nari umwana. Ariko ibyo bakoraga n'ibyatsi bakoreshaga n'imihango mu cyaro, yahamagaye ba data wacu bose nk'umuryango ugaterana, kuko si bari bo gusa, ahubwo yari umuco w'icyo gihe, cyangwa n'isi yari igeze, niko nabyita. Ariko icyo gihe twitwaga abakristo, tugahazwa tugakomezwa, iminsi mikuru bakubaka tante, amayoga akomeye akanywebwa n'abantu bakomeye bagatumira. Ariko ibyo byose ntabwo byatubuzaga kwitwa abakristo. Ariko icyo gihe twari dufite Imana ariko itariyo. Ariko ndashima Imana ko ahangaha igihe gikwiriye cyarasohoye, tumenya ubutumwa bwiza, turabohorwa. Ibi rero ni ibintu bikomeye cyane. Yenda baravuga ngo kuvuga ni ugutaruka,
ariko ubu butumwa buri kuvuga muri iyi minsi buri kuvugwa ni ubutumwa bukomeye. Ese navuga ngo ndi injiji kuko jyewe wenda intambara yabaye niga muri kaminuza y'u Rwanda i Butare, ariko birantangaza ukuntu naje hano ntari nahamara n'umwaka ibi bintu nkaba mbizi, kandi nyamara mu madini yose nazengurutse harigeze mbimenya. Hari icyanditswe mwasomye mu gitondo cyo gutegeka kwa 2:34-28 no gutegeka kuva 34-28 no gutegeka kwa 2:4-13 bivuga kuri ariya masezerano. Ariko nanjye nari n'ubwa mbere nawumvise kije mu matwi yanjye, kandi nkavuga se kari definisiyo yoroshye, ni gute naba narizi seminari y'abapadiri nkahiga imyaka 6 bataransomera icyo cyane. Jye narayize n'abapadiri bamwe bakomeye aha twariganye, ntibamvuguruza naho mwabishyira kuri televiziyo ntibavuga ko tubyiganye, ariko icyo kintu nkaba ntaracyumva. Nkamenya ikilatini, garameri nkayimenya yacyo n'ikigereki, ariko kumenya ririya jambo kumbwira yuko isezerano rya kera ari amategeko 10 yanditswe ku bisate by'amabuye. Harinda ngira imyaka 48 nk'iyo mfite ubu ntari nabimenye. Aho rero harimo ikibazo, kubera ko bigaragara yuko ubutumwa burimo agakingirizo, swate burimo agakingirizo kubera inyungu z'abantu runaka. Icyo rero numva ari ikibazo gikomeye cyane, kandi no kuvuga ngo ayo masezerano yo ngutayazi no kwinjira mu byanditswe yandi mugabo ryo navuga ngo biravuguruzanya, bigomba kuvuguruzanya nyine, kubera yuko isezerano urimo ntaryuze. Imana yacu rero nkaba ubw'umwihariko nshimiye kubwira iri jambo Imana yari yanshyize ku mutima, kandi nkongera ngashimira pasiteri kubw'iki gikorwa cyo gushyira amanga. Icyakoza ngo umwuka wera natumanukira tuzahabwa imbaraga zo guhamya. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari igihe cyo kugira ngo tugendere mu bintu by'amarangamutima, ni ugukubita ubutumwa tubufangura ku mugani wa karanga, agakingirizo tukagakuraho uwo bibabaza bikamubabaza, ariko kuri kukajya ahagaragara. Kubera yuko birababaje kubona ubu jye navukiye i Nyanza nk'uko nabibabwiye. Ubu nk'uko bigeze kuvuga ngo Dieudonné, ngo babonaga invitation yanditseho Dieudonné wenda ukaba wakwicanira muri Serena n'iki. Jye nakuriye i Nyanza ari ahantu kera ngo hahoze ubwami, usibye ko ubwo bwami jye navutse bwaravuyeho, ariko ibisigisigi byabwo cyangwa se abasaza mu kubivuga narabyumvaga ndi umwana, kuko nk'uko mwabwanga akazina ka Dieudonné yenda kabaga kanditse ahantu mu bukwe kakaguhitisha. Ariko nanjye navuga nti ndabyibuka kera hari ukuntu nanywaga nk'amata bavuga ngo mfite inyinya nk'iyankubito y'imanzi ngo rudahira. Ako kantu nkavuga ndetse inyinya ko ntayikunda, aba bakecuru bite byabo, ariko ako kantu gusa wabyaje inka wese ngo uyu mwana nganyibutsa ngo Musinga. Musinga se ni ibiki? Ni inzira igana hehe? Ariko nkavuga nti buriya Musinga wasanga yari umuntu mwiza, nta nubwo nari nzi ko ari umwami, nabimenye nyuma. Ni ukuvuga ngo rero hari ibintu abantu ba kera bagiye bahakwa ibwami, cyangwa se bagiye bagenda bavuga bati turabona ubuhake tubona iki. Ubu ngubu mu matorero cyangwa se mu madini amwe niko byagenze, binyibutse ibyo bintu. Nubwo na muzehe yari afite ako kazi, ariko nawe yagiraga abamutura. Nkabona yari umuntu ushinzwe yenda suye umwanya wo kuvuga ngo ndavuga amateka yanjye, ariko byari mu cyigisho narindimo. Barazaga bakavuga bati niwe ushinzwe kugira ngo yishyurize umuntu watsinze urubanza. We ntiyari nk'umucamanza nyirizina, ariko we wari ushinzwe kwegizekita icyo urubanza ruvuga. Ndabyibuka yajyaga ateza cyamunara nk'isambu y'umuntu, nkabona afashe mikoro, nkabona aratangiye ku mafaranga bakagereka, nkabona nk'umuturage inzu ye cyangwa se imodoka ye cyangwa isambu ye barayiteje. Ku buryo n'ubu bingiraho ingaruka. Hari nk'umuntu w'umusaza duhura mukuru ukuze yenda uruta pasiteri nkavuga ati n'umwana iyo duhuye simukunda, papa wabo yigeze kudutereza cyamunara inzu, kandi nyamara we yabaga akora akazi ka leta. Noneho no muri uwo mwanya yari afite ntihaburaga n'abaza kumutura. Ndabyibuka hari abazanaga nk'inturire, hari ibintu kera bitaga amagazi. Ndabyibuka ko najyaga nzisuka mbona bazindutse bazizanye. Ibyo bintu babyitaga nko guhakwa, cyangwa se kugira ikintu uhakwa kugira ngo ubone iki.
ibyo rero no mu madini ubu birahari. Ahantu ugenda ngo ufite amasezerano kugira ngo uzayasohoze, bizaba nk'umushumba wawe ngo ugiye kubona umugabo mwiza, gutunga amamodoka, kurongorwa n'umuntu ukomeye, ugomba kuba ku birenge by'umushumba. Ibyo nabyo nubwo nagiye nyura mu madini yenda Gatolika niyo nabayemo cyane, ariko no mu madini nayo yo hanze aha niko bimeze. Usanga umuntu si agakiza akeneye, ahubwo akeneye kujya ku birenge by'umushumba kugira ngo amasezerano ibyo bita amasezerano ngo bisohoze. Ibyo bintu rero byaradusindishije, turasinda ku buryo ari nabyo uriya bita mugabo yenda nagenderaho kugira ngo asenye, kandi koko anabigendeyeho byaba ari byo. Ni ibintu rero bikomeye. Yewe icyo nshima Imana uyu munsi nuko ndi kugenda amenya ibyanditswe kandi nkabifata kandi nkagerageza no kubigenderaho, nkabohoka, nkaba self control cyangwa nkaba self deliverance, atari ibiganza biri bundabikwa ahubwo ubwanjye nibohora kubw'ibyanditswe. Haleluya. Abashimiye rero akanya mu mpaye ko kugira ngo tuganire, kandi buri mugenzi wanjye cyangwa mwene data uraha ndamwifuriza kugira ngo agire inyota yo kugira ngo amenye ijambo ry'Imana. Twakijijwe dukuze, kandi nabwo nkizwa nahise nkirizwa muri ano madini aciriritse avuga ubutumwa buvanze, nabwo birancanga. Nk'ubu nk'umudamu wanjye we ni umukatolike, nawe bari kwa Bikira Mariya ateye ubwoba. Mbega ubwajya hariya akavuga rozari, nanjye ngafata ibyanditswe. Ariko petit à petit hari ikizahinduka, kubera ko ukuri guca mu ziko ntabwo gushya. Rero umuntu wese usengera aha, ngiye mwifurije kugira inyota yo kumenya ibyanditswe. Ubu ngewe nta n'ikibazo ngifite, aho nakigiraga cyararangiye. Ndi mu mahoro y'Imana kuko ndyama niziguye, kuko umugisha w'amahoro Imana yampaye nabonye ariwo, kandi aho nabishakiraga nabonaga yuko atari byo. Nashobora gufata 50,000 nkajya Kadirake nkavuga yuko ariho ndi bukura amahoro, naza ahubwo none ibibazo bikiyongera. Ariko ubu sinyatanga kubera ko namenye aho amahoro ari. Imana yacu tugirire neza. Ijambo rero nari mfite ni iryo. Imana utangaje iboga muyeho imigozi yavuye se kuki yavuye kumushaka Imana yonyine yamuhoye yavuye se kuki yavuye kugushaka Imana yonyine yamuhoye. Amina. Nitwa Nsanzimana Theoneste, nkaba mvuye muri Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo mu murenge wa Muganza, niho ntuye. Nubatse mfite abana 4. Rero pasiteri yatangiye avuga ati abashyitse hano by'ukuri geneye bakabona ahubwo uretse nk'abantu 15 bose n'abashyitsi nabonye bose ntabazi kiri nk'abantu 10, kandi bitorero mu by'ukuri abari badata bari data nuko nanjye nisanze narebye narabenya amaso usanga igihe tukira hanga kuko cyoro byarumutse ubutumwa bwiza bwaramamaye. Ndashima Imana kubw'icyo. Mbere byose ndashima Imana kuko nasanze abantu nanjye mperuka ahangaha bakiri bazima. Yabivuga iteka kuko uyu mwuka cyangwa uyu mubiri dufite niho tunezererwa, niho tuvugira, niho turira, niho twambaye. Ahandi biturahagera usanga dufite ibyiringiro byabo. Kubera umuntu agihumeka, kuba umuntu aherukana n'undi mu mezi 8 cyangwa 9 kugira akamurikisha amaso, n'ubwo Imana ifite cyane umuntu tugihawe kuba tukiwambaye izina ry'Imana ntabwo. Kandi ndabona ikigati sashimwe mbonye nanzaye ni kuko twajyaga tuganira iby'umunsi w'umunezero ariko sabato nabwo ndamunezerewe. Urumva se nanza mfite urumva idahari irahari.
ubuhira yacishijemo n'akandi se murabona ngana na pasiteri nihuse rero iwacu turaho muri Nyaruguru amahirwe nk'ayo guterana gutya ntayo ntabwo ari uko yenda itorero cyangwa abizera duhanije imyumvire kuko tuvuga ntabwo binyura bose byose ni ibi biramuze ko hari abatayemera twebwe rero nk'itsinda twebwe nk'abantu bumva ibintu kimwe ubundi uko amadini yagiye abaho ni ukumva ibintu kimwe mugahurira hariya nyine ni uko muri mu murongo mwumvamo kimwe mukajya hariya icyo turusha amadini cyangwa icyo amadini atandukaniyeho natwe ni uko amadini ari senti yo agira ibyo yubakitse ku buryo utanyuranya nayo twebwe rero umwuka w'Imana niwo utuma duhurira hamwe ni nawe utuyobora ni nawe utuma twunga ubwo bumwe bityo rero nkavuga nti aya mahirwe ntabwo akiboneka ahandi amadini cyangwa amatorero y'abantu bamwe arafunze ntiwemeze gukubita mu itorero ry'iwacu ahantu nasengeraga mu bafite kuko iyo mvuye hano nta handi njya nyine ahubwo njye niho njya mu katolike nkaba mu danwa nkaba mu panyekote biterwa n'aho nabonye akanya ndumva nterero mperukamo ari imisa mperukamo ikigo gishize ku munsi wa hari habaye Gracias. Esperes bem. Noneho nicaye noneho bararimba numva ni ukuri pe kuki ubutumwa burabatura binini ubutumwa burabatura bararirimbye kandi kuko nanjye nahoze imyaka n'imyaka ntumvugisha indirimbo ntumva neza nihagarare ndayizi mudemera ku Imana rimwe Patushobora byose waremye ijuru n'isi ibiboneka n'ibitaboneka umutegeka wacu n'umwe umwana w'ikinege w'Imana ya byose Fata yarasanzwa mu byaha Nijana yavuye ku Mana n'urumuri rwavuye ku rumuri yavuye ku Mana yarabyawe ntiyaremwe asangiye kamere na Data niwe wahaye byose kubaho niwe wahaye byose kubaho icyatumye amanuka mu ijuru bitwe n'abantu no kugira ngo dukire twagira umubiri kuva Roho Mutagatifu amara Bikira Mariya komeza ngoma ya Ponsiyo Pilato niyo yapfuye mazarahanga nuko umunsi wa gatatu arazuka uko byari byaranditswe umuntu wabaye mu Katolika imyaka agakomezwa nubwo numvise ndirimbo ejo bundi ese ahuretse ku kantu gatoya ubundi kuri kwavanze n'ibintu nibyo rero yavugaga ikibazo kiri mu isi biravanze aho rero ni impamvu nkajya iwacu kwa sogokuru n'isabato kwa sogokuru aho nabyibukiye ko kwizera havanze n'amategeko iryo kosa gusa kwizera havanze n'amategeko cyangwa se isezerano rya mbere ryavanze n'irya kabiri kandi ntibivanga aho simpatinda kuko ubwo nta mwanya mfite nicyo kibazo gihari gusa nta kindi ubutumwa
ijambo ry'Imana Paul yarivuze mu ngero mu Baroma, Paul avuga ngo ubutumwa bwiza ni imbaraga ihesha uwizera gukizwa muri bwo niho gukiranuka kw'Imana kuza gushishura. Reka nubwenge bw'Imana. Ubwo rero wa munsi w'umunezero nabivuze iki nkuba. Umunsi w'umunezero imvura iragwa cyangwa bitero baseragiyemo. Ariko mukuru wanjye kwa data wacu no asengeraga uri umugore we. Umunsi w'umunezero, umunsi w'umugisha. Umunsi w'umugisha, umunsi mubi imvura kubita abantu 14. Umugore mukuru wanjye agenderamo n'umugabo yabaye ikimuga ko abapfuye n'abatapfuye ko harimo abahiye bari kubimuga. Ubereye kuri icyo gusa ubundi ubutumwa bwiza ko hari abagiye batangira kubaza batari kumenya iki. Umunsi w'umunezero, umunsi Imana yejeje ibintu bitubayeho n'iki. Navuze amahirwe dufite yo kuba abantu baterana gutyo bafite ijambo ry'Imana. Iyo abantu bicaranye nk'uku bahana ibyiringiro, aho niyo mpamvu yabwiraga abizera ko maranisha imibaro kubwirana ayo makuru. Oya bakanguriraga guteranira hamwe kugira ngo mugerageze gukomeze kwatura. Mugerageze kugira gute guteranira hamwe ko bamwe bajya. Nibyo bifasha iki? Bifasha kuvuga ngo ndaza nkakubwira ukumva urarimesheje ukampumuriza nkaguhumuriza. Burya umuntu yibana n'icyo navugaga, iyo wibana cyangwa ukaba ahantu utaba mu iteraniro hari ibintu utakaza. Ntiwunguke ubwenge cyane, ntabwo wunguka. Nitunava aha ngaha turavuga ariko umuntu uziranye n'undi aramubwira ati turaho cyangwa mbayeho, umuntu uri inama n'undi no mu buzima busanzwe kubonana cyangwa kuba mu iteraniro umugisha. Nihuse rero inkuru imaze gukurikira icyitwa umunsi w'umugisha, hari akantu kavuyeho. Yasaba ko yabaye nka umunsi w'umuvugo. Abantu bamwe barabita noneho bakaza kubaza batari ko noneho bamuganira jambo Yesu kuvuga uti y'abantu baza y'abantu bakwise umusazi ariko bagashimiza baguhamagara cyangwa ko bari umuntu telefone ariko ubundi buriya bya bintu batubwira ni ibiki. Tuzaze tubivuganye. Kurumva niba umuntu abwirwa ko kwezi umunsi wa karindwi ari umunsi w'umugisha akaba amaze amezi ukwezi adaterana hari ikibazo afite mu mutima. Urumva se ikiranuka, urumva se Imana ikimwemera, afite ikibazo mu mutwe ko ntagiye mu materaniro. Ariko mugabo w'ubuti reka da Imana iminsi yose nuko ikibazo mu kuza kuvanga amasezerano biriya bintu byari ukuri. Isezerano rya mbere ni amategeko. Cyatumye Kristo aza nuko yabonaga isezerano ritihagije kugira ngo azi asohoze ibyo ayo amategeko yananiwe gukora. Narangizwa gukiranuka akukwiye ko ntiyakiranuka ntega ngo yarakiranutse yagukoreye kugira ngo abikwiye, ariko urabihabwa n'uko wemera ibyo yakoze kugira ngo ukize. Ntabwo dufite ayo mahoro ni ukumenya ibintu cy'ibyo bavuga burya byanditse kandi mu Luka 10:45 hasoma gato Luka 24 akajambo gato cyane gafasha umuntu. Yesu arimo asubira mu ijuru, yasezeye abigishwa be. Yesu arimo asubira mu ijuru, yasezeye abigishwa be. Ariko imyaka 3 bari babanye, hari imbaraga batari babona. Hari ibintu Yesu yakoraga bakabibona mu mubiri. Hari amagambo yavugaga, yewe akaba n'igihe bakura mu byo barimo akabaterura akabereka iby'ijuru. Uko yabonaga imitima yabo yasubiye mu ngo zabo, akabona imitima yabo yasubiye mu rugo, amazu basize, akabahumuriza ati mw'ijuru amasaha umuntu akagaruka. Ariko icyo cyo guhamya nuko mbere hose atarajya mu ijuru cyangwa bahabwe umwuka wera, iri jambo ryavuze ngo maze ageze gusubiramo abantu bose abyumva, maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe iki ibyanditswe. Iyi mizingo rero si ko twita bibiri iki gihe, ariko kera yitwaga imizingo, yari iriho imizingo yari iriho. Iyi mizingo yari iriho, ariko ikibazo cyari gusobanukirwa iki ibyanditswe. Turashima Imana kuko uno munsi umurongo w'ibyanditswe cyangwa umurongo w'ubutumwa bwiza tufite tubwirwa, ndetse n'aho twaba twarize tukaba dufite amahoro ku kwisi, nyamara ibyanditswe tukaba tubisanzwe tugiye gute tubifite. Ikire intumwa zahawe zo gusobanukirwa ibyanditswe, udasobanukirwa ibyanditswe iby'amadini afite.
ibyo hanze biri hanze aha noneho hanze kugira ngo iwacu inzira yarateye pasiteri cyangwa umudiyakoni wari utunzwe no gukusanya amaturo nawe ubwe nimuze mutamike mwige cyangwa mutamike muhinge kuko amaturo yarabuze nacyo yarabuze abantu batagisana ngo bature wari wose cyangwa kugira abantu ngo ni muri buryo mwakuru kumva mu kiranukira Imana noneho abayobozi b'amatorero bazaniye ibintu hehe kwitorero hejuru ariko batese turatura gute kandi watwigishije niba niho n'abazi ubuhanuzi muri bene wacu bazi ubuhanuzi sinzi ngo sinzi asubyaje n'igitabo gikunda gusoma ngo imyuka mu bintu bitatu bisa n'ibikeri byarije uzizi yariyo imyuka ntabwo twogeje gisoma cyane iyo myuka no kwikora ntumbaze nirize kujyamo cyane ariko iyo nzara yo ari inzara y'umubiri nuko bari batunzwe no gutungwa nuko abantu bahigisha abantu ntibakibona utuntu ngo ni muri kuri abantu bagikiranukira Imana mu bigishwa gukiranukira Imana arakora ari yifashe gutya bamubwira niyo umujyi mpaka akabwira ati none se yadimashe mu kuka urabona izazi niba noneho no gukiranukira kuko n'abana abazarimo ntibatera barabadiveti batera barabasaba insengero zigendanye ngo nyinshi tugizimo mwasabye amafaranga tumaze imyaka 10 dukusanya Kigali nabo bagakoramo proyinga makeya akagaruka noneho amasima asabwa n'amabati asabwa bikaboneka mwabisabye mukabandikira mu myaka ikiza ari 40 mukuremo ayo mafaranga yongera agaruka nakoze tubona isima nibura kugira ngo duhinde atije jambo ramutse rivuze ukagenda niyo nabwiraga nti ntabwo umuntu yinjira mu maporo kuko nanone iyo wicaye mu rugo amezi abiri wumva hari ikintu ko gutikanye kumva ko nakarimo kubwira abantu kuko ntubura n'umwe cyangwa babiri wicara mu kote urabona ibintu ari byo kuko hari n'umukozi wigeze ambwira atari ko umukozi w'Imana yari pari mu ngiye mu baptiste ahubwo atari ko atinjye mu Rwanda bibaza ko ibintu ko batubwira ko amategeko y'imihango yarangiye ukiriya tegeko ryo muri Maraki itava mu Rwanda itegeko muri Maraki isabato n'icyacu ndetse icyo kintu wari nakibona ati nicyo nibaza nanjye icyo bari banirukanye kuko gibajije mu nama baravuga gusa ngiye kuba muri komite y'itora niba ngiye kumva ikibazo cya mara cyari ikibazo n'ibyo ni nabyo nabyo mu bageni mu bageni y'amafaranga twatse ntabwo Kigali baraterana insengero zubatse neza ariko nabavuga Kigali baraterana insengero zubatse neza amasima imireko y'amazi yafashwe byose ubabwire muti ngo dufashe natwe muri aya twagiye tuzanye ukuri mu makina tugura amasima ikibazo mu gihe cy'ikiraro mu gihe cy'iterana yanzara rirahari yanzara kudaterana yanzara uko abantu bahura ariko n'ubundi ntibahura ngo bagire gute biga ibintu bisa yari yamiruwe nyine ijambo ry'Imana rero ubwabo bavuga twarabatuwe kuko ijambo rya nde ya Kristo komeza umurongo wa Yesu 56 komeza ati niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabarwa no kuvuka ku munsi wa gatatu kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Yesu abwira abigishwa bati yari magenda bya mwiza abanza kubaha umwuka amaze kubaha impano kugira ngo basobanukirwe ibyanditswe ibi byanditswe niya mizingo ya Yesaya mu madini rabyibuka n'umuntu nagiye mu hantu abantu benshi ntabwo babyumva abaye umukusi mu Katolika ni umukusi hari uburuku bw'ubutumwa bwiza ntaho utajya none ntaho ntacara ngo numve nakwicara ngo umuntu aravuze yena nkagira ishuri numva nkwiye muri yego uvuga rero ngo none se murumva niba mbere hano mu kwezi kwa muri batiri mu kwakira urumva se icyo gihe cyose maze nicaye muri gusa ndagenda nkumva ko abantu bigisha nagira amahirwe 2 cyangwa 3 kandi niko bigenda umuntu muraganira ejo yakumva akozweho akazi kagushaka mukaganira
Yesu arangije abwira abigishwa be arababwira ati ni ngombwa ko abasoma ibyanditswe abaha umwuka wo kugira ngo basome ibyanditswe bye mani magambo ni kwari ugusobanukirwa n'imizingo cyangwa isezerano rya kera umucamanza usobanukirwa amategeko ya Mose ariyo sezerano bari babanye. Kumenya ibyo rero kwari ukumenya ko ibyo bintu nk'uko ari we byashushanyaga ko bagiye kuva muri icyo cyiciro cyangwa icyiciro kigiye guhinduka bagiye kwinjira mu kindi aricyo yabahamagariraga ari nacyo yababwiraga basobanukirwe icyo bavuyemo bamenye icyo bagiye kujyamo abasezeranya imbaraga izabahesha no guhamya ibyo bamaze gusobanukirwa. Sashimwe icyo cyiciro rero kukivanga n'iki gihe niho maracyagarukira kandi ibyo byose byaravuye niho ubutumwa buvangwa kubera indamu amadini akisha abantu reka izina rya Yesu abantu baririsha sashimwe ntagera navuze nuko umwanya ari muto kubw'iyi gahunda iriho ubona kubwiriza umuntu ubutumwa ushingiye ku isezerano rya mbere kuko kugira ubu aho iwacu amadini afungiwe kubera inyubako basaba abizera gucyara abantu babakennye abantu barahagarara ku muhanda ari babiri cyangwa ari batatu niba barabatanaga ku isabato bakajya ahantu bahagarara niba baratanaga ku cyumweru bakareba umuntu bavuga ati gusura nawe abantu bakigana kubera umuntu akagambira kujya gusura n'akavuga ati naka mu byo yavugaga hari ibintu yavuga ukumva bitandukanye n'ibyo turimo none umuntu agasura undi kubw'iki kuko ya materaniro atakenewe bituma ukabasha kuganira n'umuntu cyangwa ukabasha kuba wagira umuntu usobanura ibyanditswe bitewe n'icyo akubajije byaje mu bavugaga rero ni uko umuntu aguhamagara yavugaga ngo uriya muntu ntagira idini uriya muntu ngo hari aho nagiye ni mu bagorozi barambwira ngo izi ni za nzererezi ari nawe yavuze batusengera he ndi umuntu wakiriye ubutumwa bwiza ni nibwo mbwiriza naho itorero ryacu ryo indahangane gurupe yacu ntabwo ihaba iri Kigali bati mwitwa abandi ndebe uko bambaza nabo kubabwira ntacyo byamaze ahubwo byatuma banira mwaretse mukangenzuza ibyanditswe ibyo mbabwira musanga ari ibinyoma. Ubwo umudamu umwe niwe wavuze ati ngo ni inyuma y'aho wafungiye urumva abakatolike nta nsengero uretse umukatolike niba ufite urusengero niba rwubatse n'isima umuporo nta sima umuganwa nta sima umubatista nta sima adeperi nta sima abo bose noneho kuri wa munsi wo gutera iyo wageze wa musazi twavugaga utagira idini uretse umwe ngo rigira musengero gusa ntimwemera Imana ahubwo mubanye nawe mute muri iki gihe muri aho ngaho mufite ibyiringiro by'ijuru biraheshwa se n'icyumweru cyangwa biraheshwa n'isabato cyangwa birashingira ko mwemeye ibyo Kristo yakoze none se nk'uko mutajyayo Imana muyumva mute mufite ibyiringiro by'ijuru muti birashingira kuri wa munsi birashingira ku ya materaniro yanyu cyangwa birashingira ku cyo mwamenye ari cyo Kristo yakoze ntuwize kubera ko ikintu cyitwa guterana cyavuze Imana rero hano umugisha ugasohoza ndavuga ngo mbere muri Nyaruguru nji n'ahangaha kuko hari abantu benshi nasabye ngo hari igihe byanga mu isi bazengeza guhamagara muri gatatu nyamana ushaka kuza i Kigali nk'abari ni amahirwe kongera kubasanga abo iyo bivuga abantu bagira ngo sinzi na mwumva iyo abantu bicaranye mu rusengero baririmba bagira gute murabikora bikubita umugabo wicaranye n'umugore akagenda umugabo agasigara cyangwa umubwiriza akaguruka arimo abwiriza ijambo ry'iki nacyo gitanga isomo mu byerekeranye umunsi w'umugisha ku munsi w'igiriro gupfa rero ni bya bintu turasobanukirwa nyine abazima bazi ko abazima bazi ko bazapfa ikibazo turi ari kimwe gusa ntabwo turagera nyine aho twumva ko kuko iteka umuntu apfuye kandi twiga buri munsi ko abazima bazapfa ariko nk'icyo kikaba umuntu akahinda umushyitsi kuko tufite ya kamere ubwo bukagaruka sasa bujya muhanura butabugira kigize ucirira ntabwo umuntu yakumva ari kigize ucirira rega ni zumba sashimwe yabibwiye abantu ubwo ngeze ku urusengero zafunzwe byacitse
mwashyizeho amasima basaba, mwashyizeho kanalizasiyo z'amazi basaba. Insengero ni igiti ko ziriya inzu zitiriwe Imana ko atari insengero z'Imana, ko urusengero rw'Imana ari umutima w'umuntu. Icyo nacyo hari agatsiko k'abagorozi kavuze ati twarabivuze ko insengero ntacyo zimaze. Uranyuma baba basengeraga hehe munsi y'igiti, ko nabona ni groupe nyinshi ababaye mu madive hano muzi groupe zibamo ni nyinshi. Abo rero twarabivuze bwa buhanuzi bwagije gute none se musohoye abantu mwe kuba Kigali ntibasenga hakurya kuri uriya musozi ntibona ko urusengero rwubatswe abantu basengeramo ubwo buhanuzi ni uwo gushaka ikigo ni uruvange kubera iki? Ni ukuvuga ngo ubutumwa bw'uvuga ngo isezerano rya kera ryamaze n'iki birangiye amadini abantu bamwe arabagaburira kubw'indamuzo bakuramo inyungu kubw'indamu zabo. Ukuri rero ntabwo kwagaragara muri ibyo bintu bimeze bityo. Niyo mpamvu bamwe nyine bagiye biyomora bakavuga bati ubw'ubuntu bw'Imana nk'uko wabisomye uri gutyo kubera ubuntu bw'iki bw'Imana. Bakugira gutyo natwe tukumva ijwi, tukumva radiyo, tugasoma ibitabo, bwa buntu natwe bukatugeraho bugatuma nyine tuba uko tumeze dutya. Nta ndamo nyine ariko nabonye bicaye mu ntebe ntabwo nayisize intebe nasize ntabwo kuzazimiza. Biragaragara ko hari ikintu Imana yakoze rwose. Abonye kamera ni navuze ni ibintu biraca mu gukora asashimwe. Ndumva rero kumwe hano ndi hano kwezi no gutaha tuzaguma tubonane. Nanjye inzara n'inyota ahubwo ngiye gutega amatwi mpiga abantu berukana nawe ngo inzara ngiye kunguka, nanjye ngiye kunguka, ariko mfite ijambo isashimwe kugira ngo inzara iratera abanyabinure bakamara kabiri. Y'amapate abanyabinure nibo bapfa nyuma, abantu bananutse bapfa mbere. Niko bimeze. Niko umubiri wubakitse, ntabwo ari ingozi n'inkuru. Umubiri wacu uko wubakitse, iyo umuntu afite ibinure, ni urugero bagushyize muri prison, ukavuga ati tubashyize muri prison hari iminsi 3 cyangwa 5 cyangwa 6. Umuntu unanutse apfa mbere y'umuntu ubyibushye. Noneho rero nanjye muri iyo nzara, muri uko kutabona bene data, narananutse, ariko dore impamvu ntapfa. Impamvu hanze aho ababwiriza, abanyabitangaza, abanyempano, uziko ntese ko abantu bapfina Kigali bakaza ku Gikongoro baje bafite impano cyangwa kubahanura, bakajya bategeka umuntu n'amafaranga azana kugira ngo abantu bari inyota abantu bafite. Ariko inyota yishingiye ni bya bindi bigeze kuvuga, ni uwabuze umugabo uvuga ati namukurahe, ni uwabuze akazi uvuga ati nagakurahe. Kuko naho narahagiye bararondora, ndavuga nti ntegereze ko andondora numve ko andondora. Abwira abantu bose nibatumwe n'Imana kuranye numvaga nize ko ndashidikanya ko nize kuki ntacyo mvuzeho. Mbese abonye se nta mafaranga namuha, abonye se nta kintu mfite nazana, ndavuga ni wamuntu byageze connection cyangwa network hagati yanjye ntabwo icamo, ntabwo duhuje umurongo si umwe. Impamvu ntabwo rero niyi umunyabyaha yageze kubivuga, kumenya ko umunyabyaha cyangwa kumenya ko Nsanzimana Theoneste akomoka kuri Sekibi, ari mwene Sekibi. Si byose bitewe n'ibyo bakurambere badukunda bikoreye maze cyo ku rubyaro rwabo, ariko ndavuga ryo nyine n'abasubiza mbabwira impamvu ntabwo. Icyatumye ndapfa ni icyo, ni ukumenya aho naturutse muri Adamu wa mbere. Uwo nguwo nta cyiza cye uko yahindanye murakuzi, urubyaro rwe murazi ko natwe byagomba kutugiraho ingaruka n'abo tuzasiga. Ariko noneho kugira ngo tuveyo ni Adamu wa kabiri. Si byose uwo rero kumenya ko umunyabyaha Yesu Kristo yaje mu isi n'abyaha cyo bitwaye iki?
igikuru si ukumenya uwabambwe niyo batavuga izina ngo uwaguseka izina rye ngo izina rye rikava ariko kumenya uwaba ari wapfiriye abantu se maze aravuga ngo mvuye kugira ngo bababarirwe ibyaha ibibi byabo bingeho maze abantu bari guhabwa bihabwe maze kubwanjye be hamwe wavuze iki kintu uretse Yesu Kristo wavuga Yesu uri wavuga Yesu gusuma ese ni ikibazo inzara yanjye rero yabaye ariko gishyizwa cyangwa nari nkunzwe no kuba nzi neza ko nababariwe nzi neza ko ndi umwana w'Imana bidashingiye ku bintu cyangwa bya bikorwa byiza nagize oya kuko icyo yakoze gusa kintesha kuba umwana w'Imana bitewe no kwizera icyo yakoze iryo jambo rero rigahora rimpa kumva nkomeye ku nyigisho zitanzwe aho ngenda kumva ndaho ndamahoro bitewe no kumenya icyo gusa icyo rero nicyo kiriwe ndapfa naho abantu hanze barashize bazinzara abantu hanze barumiye ngarukira hano kugira ngo nongere noneho nongere niki cyatumye Pawulo abwira abantu b'Imana ati sinzi itoro yakanguriraga kugira ngo rijijuke abakangura kugira ngo babe mu buhenebere ntigeze ko abakora intwari n'abakora ino kuva mu buhenebere ni uburyo umuntu yiga imyaka 3 cyangwa 7 ugasanga aracyateranwa n'imiraba cyangwa mu by'ukuri akaba nk'umuntu utagira umurongo akagenderaho kuko icyo twita ibyiringiro ni amakuru umuntu aba afite ni igiti kiba kiri ku mutima gituma yumva ibyo arimo cyangwa ibyo yizeye bimuhesha kumva anezerewe ibyo bita ibyiringiro bigaheshwa rero no kuva nk'uko babivuze bigaheshwa no kwiga niyo mpamvu utiga bafite inzira ariko ako kanure ko ngende gute nari ngafite atumana pasite ubwo rero afite akantu rero gakomeye noneho haze